Nabonye abantu benshi bamukora ibiganiro. Tongere naramwihoreye, mvuga ati ni umukozi w'Imana uri aho ngaho, ariko njye naje kumenya ko Theo ari muri ba bandi Abahe? bita ngo iki? Abahe? Mayibobo. Theo, umbabare, nako nta mbabazi nkusaba, nta mbabazi. Mayibobo. Oya, Theo, umva nkubwire, Theo, njye nta mbabazi namusaba. Theo bose babireba, njye mfite n'ubushobozi bwo kumureportinga kuri RIB. Kubera? Uzi ikintu bita kwigira? Gusabiriza nibyo ngiye mpora. Theo ntabwo yigira. His Excellency Paul Kagame umva, aratubwira ngo mwigire. Mwigire. Iyo avuze ngo kwigira ni iki? Kwigira ntabwo ari kuza ku mbuga nkoranyambaga twirirwa dusabiriza. Paul Kagame aravuga ngo, simvuze Paul Kagame wenyine, ndavuga James Kabarebe n'undi mujenerali wanjye ntavuze, aratubwira ngo kwigira: kwishakamo ibisubizo, kwishakira inzira, kudatega amaboko ku badakeneye kuyakira. Byose ibintu nk'ibyo ngibyo. Ejo bundi nagiye kubona mbona Theo bose babireba, mumfashe. Wallahi, wallahi. Ngo Mumfashe. None Urasabiriza. Ntangiye kugira ibibazo ku rwego umutima uba ukubwira ngo bihunge cyangwa ubitoroke, ariko hakagira undi mutima ukubwira ngo bizashira. Si ubwa mbere ngize ibibazo, kuva mvutse naciye mu bintu bikomeye, ariko hari ibihe bitakubera byiza. Rero ikintu nabwira abantu mu nkunda, mwifuza ko naba ndi amahoro, bamwe mumbwira ngo ngera uririmba indirimbo nshya, ngo ko tutaziheruka, nimubanze mumenye ngo mfite ikibazo cy'umudamu urwaye urembye. Twakira abanyempano bagiye batandukanye. Uyu munsi ndi kumwe n'umurasita wanyu bamwita Santa Pox. Santa Badman. Paul Badman. Yes. Yes, ikaze ku kiganiro. Nice, uramuzi se? Ende? Nice. Nice, oya, ntamuzi. Jo baby wangu tu, mimi nampendaga vya vrai sana. Bari sana. Mimi ntamwemera tu. Aramwemera, yes. Nakumvise ejo bundi uri mu kiganiro ahantu uvuga ngo Theo byararangiye, ngo ikintu kimwe bimeze bite? Mbabarira. Mbwira. Mbwira. Theo uramushaka iki? Mbwira, oya, njye ntabwo njye, oya. Oya? Oya. Winzanaho bya oya. Wimbwira bya oya, nanjye ndi kuri Ikibazo, mbwira. Umva. Nanjye ndi kuri mbwira. Umva. Tuza. Nanjye ndi kukubwira, ejo bundi uri gukora video. Tubwirane. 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 Mbwira. Mbwira. Yes. Mbwira. Nkubwire. Mbwira. Kwa dutangire. Kubita utababarira ngo yewe mana, ngwino urwana inkundura, kubita utababarira. Telefone yanjye ngiye igasubira. Ariko Theo uramushaka ye? Theo se? Eh. Theo njye nta kintu mushakaho. Theo bose babireba, nagiye kubona ejo bundi mbona umugabo arimo ayiriza ngo njyewe ngo nkoze bino biganiro, ngo abana banjye bako barabibona, ngo ibi bintu ngo biteye isoni. Nimba biteye isoni, kuki ubikora? Mbwira, Theo uri hehe? Mbwira. Jo wallahi, njye nitwa Santa Fox. Mbwira Theo, dutangire kuri story ya Theo. Theo se wowe umuzanye? Oya, ntabwo njya muzanye. Ni wowe umuzanye. Oya, oya, oya. Nushaka n'umuzane, nushaka n'umuzane, ariko njye ndamuzana. Amakuru ya Theo bose babirangiye ndayafite hano. Turi kumwe, mbwira. Mbwira. Mbwira, ntubwire se? Mbwira iyo story. Ndakubwira. Mbwira. Turi hano kuri Mbwira TV Show. Yes. Musani Santa Fox wamwakiriye kumva. Ndakubwira, ngomba kugira ute kukubwira? Mbwira ngo mbwira, mvuga ngo mbwira. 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 Ndakubwira. Ariko wamwezi. Story uko yatangiye, story njye ikintu mba nanyweze, njye ninywera mu karoni n'igikoma cya sasoma wallahi. Nkaza hano kuri mikoro nkarekura iki? Breaking news. Yes, iyo mbwira iyo story. Nkubwire? Nkubwire. Uvuga ngo mbwira. Mbwira. Ndakubwira nanjye. Ndahari uko byatangiye. Theo bose babira nabonye ari kwiriza ngo njyewe nkoze ikiganiro, ngo abana banjye bakabona ndi gukora bino bintu, mbese ngo byagenda gute? Ndavuga ati Theo bose babireba, ibi ngibi urimo ni ukwiriza, wakoreye amafaranga menshi wowe. Theo bose babireba, Theo bose babireba, ubundi uramuzi umuntu turi Oya, kuvugaho? ntabwo muzi. Ntabwo muzi? Njye ndi Kanze nkubwire umugabo turi kuvugaho, nta nubwo unamuzi. Ntabwo muzi. Kanze nkubwire umugabo turi kuvugaho, Theo bose babireba. Njye navutse muri 2002. 2002. 2002 bro. Ntumbaze ngo imyaka y'ihe, njye ntabwo nzi imibare, ntabwo nzi gukarikira bro. Aya ni 2002. 2002. Ntumbaze ngo imyaka n'ingahe, nzi umwaka navutsemo n'umuhanga. Theo bose babireba, njye nakuze ari umusitari mwana. Afite indirimbo zivuga ngo mukunzi wanjye nzi kunyumva, ngakira ishimwe ngushimiye, ngahura umbaye kure, ngiyumva hafi mba nkuhobeye, nkaguha imisaya itabarika, mukunzi wanjye ntacyo mfite. Yakumva ejo bundi we na Mr Kagame hari ahantu bita mu Gashangiro ku gasoko k'abagore. Ndakazi. Ahantu bacuruza imyenda, urahazi wowe? Aya, ndahazi. Urahazi? Ndahazi. Ntabwo uhazi bro. Ndahazi. Ku muhanda wa Bariki. Muhanda zaba bacuruza hari inyanya ikigo cy'amashuri bacuruza n'inyanya. Inyanya n'iki, Icyo kigo imyenda ku cy'amashuri muhanda. Sinzi n'izina ryacyo kuko nta mafaranga cyampaye ngo nyamamarize. Mbwira. Mbwira. Byatangiye gute? Byatangiye gute? Theo bose babireba ngo mukunzi wanjye nzi kunywa, ejo ntibamongeye ku gasoko mwe na Mr Kagame bari gukora indirimbo yitwa ngo maba nafashe ku ngufu. Man, muri gospel ibyo bintu nabyo bizamo. Theo, urakora amakosa, kisha mimi nakwambie tu unakosa tu. Unakosa, nizakufundisha shule ya maisha. Usikira impamvu zaho ngaho. Theo ndamwigisha ishuri ry'ubuzima man, ibyo akora ntabyo azi. Kubera iki Rwanda? Theo bose babireba, dusubiye muri beginning of time. Inyanja ni ngari tu. Ngari. Theo bose babireba, ntangiye no kumwitiranya ngo bose babireba gutyo gutyo. Theo nabonye abantu benshi bamukora ibiganiro. Theo ngeneye naramwihoreye, mvuga ati ni umukozi w'Imana uri aho ngaho, ariko njye naje kumenya ko Theo ari muri ba bandi Abahe? bita ngo iki? Abahe? Mayibobo. Theo, umbabarire, nako nta mbabazi nkusaba, nta mbabazi. Mayibobo. Oya, Theo, umva nkubwire, Theo njye nta mbabazi namusaba. Theo bose babireba, njye mfite n'ubushobozi bwo kumuripotinga kuri RIB. Kubera? Uzi ikintu bita kwigira? Kwigira, uzi ibyo ari byo? Gute? Sobanura ijambo kwigira. Mbwira. Mbwira kwigira. Mbwira, Nyine, kwigira ni iki? Urabizi? Oya, ntabyo nzi. Nimba utazi kwigira, kwigira. Kwigira ni wa muntu, njyewe ko mbitekereza. Ntubeshye. Ntubeshye Abanyarwanda, hano kuri kamera bose baratureba. Baratureba. Latino nawe arabizi, Marike ni barenshi. Kiri gute? Komeza, kwigira ni iki? Kwigira ni kwa kundi wowe ubwawe wowe udakenera ikintu runaka, icyo ufite cyose ukibona. Igihe Gusabiriza rero. Gusabiriza nibyo ngiye mpora. Theo ntabwo yigira. His Excellency Paul Kagame kumva, aratubwira ngo mwigire. Mwigire. Iyo avuze ngo kwigira ni iki, kwigira ntabwo ari kuza ku mbuga nkoranyambaga twirirwa dusabiriza. Paul Kagame aravuga ngo, simvuze Paul Kagame wenyine, ndavuga James Kabarebe n'undi mujenerali wanjye ntavuze, aratubwira ngo kwigira: kwishakamo ibisubizo, kwishakira inzira, kudatega amaboko ku badakeneye kuyakira. Byose ibintu nk'ibyo ngibyo. Ejo bundi nagiye kubona mbona Theo bose babireba, mumfashe. Wallahi, wallahi. Ngo Mumfashe. None Urasabiriza nde na hit wakoze? Na hit. Na hit wakoze. Reka nkubaze. Mbaza, ndakubwira. Reka nkubaze. Mvuga ngo iki? Mbwira. Mbwira. Mbwira nanjye nkubwire. Turi kuri iki? Kuri Mbwira TV Show. Waza umbaza iki? Nakifatiyemo. Reka nkubwire. Fo. Ntabwo wasaba ubufasha? Njyewe ntabwo nasaba ubufasha. Muri make ntabwo urasaba ubufasha? Ndiki? Ndi Inkotanyi bro. Inkotanyi gute? Inkotanyi igisaba ubufasha? Inkotanyi isaba ubufasha? Wakishe. None muri make, Yo bro. Theo uramugiriye inama? Theo nta nama namugiye. Kaze maze nkubwire, turi Abanyarwanda. Umusore ufite amakuru ko Mbonyi yagiye kumusura. Israel Mbonyi, Mbonyi ibya Mbonyi ubiretse, Mbonyi ndamugeraho mu kanya. Noneho nimba uri kuvuga ibyo ngibyo, Mbonyi ndamugeraho mu kanya. Ndakubwira narimo ntigusobanura Inkotanyi. Abanyarwanda turi Inkotanyi. Ubukotanyi ni iki? Ubutwari, gukora cyane, Ubunyangamugayo. ubunyangamugayo, kwirinda kwiba ibintu by'abandi hirya no hino, no kwihesha ikintu cy'undi ukoresheje uburiganya. Ndakubwira. Mbwira. Mbwira. Turi kuri Mbwira. Wari uzi ko Mbonyi yagiye gusura? Bose babireba mu rugo iwe. Mbonyi gusura Theo bose hariya, ndagira ngo tubanze tuve ku bya Mbonyi. Ni urukundo rw'Imana na Nyagasani bimuyoboye kuri iki, kuri Theo bose babireba. Theo bose babireba yabaye ikigusha. Theo bose babireba, uwo nguwo nkubwira, njye ndamuzi neza Theo. Mbwira neza. Theo. Hari igihe twigeze kuganira. Yes. Urambwira ati Theo ni ikigusha mu bagore. Theo ni ikigusha mu bagore. Urabimvugira wa muhungu we. Aya. Kampereze chance ko yatamuha. Oya, wowe niwe wabivuze. Ndabivuze. Oya, niwe wabivuze. Njye ndabivuze, nanabihagararaho. Theo nimba afite ubushobozi ngiye bwo kujya kuripotinga, Theo agenda ndipotinge kuri RIB. Dr Murangira Thierry aratubwira ese biriya bintu Theo akora byo kugenda asabiriza amafaranga mu bantu, biriya bintu biriya ni ukoresha ikintu cy'undi Ariko ukoresheje ni ikibazo uburiganya. yahuye nacyo. Ntabwo ari ikibazo. Kiriya ni ikibazo kigwirira umuntu. Theo, abagabo twese duhura n'ibibazo bro, njyewe byose ndabizi mwana. Theo, Pastor Claude. Ndamuzi. Kugira umenye ko Theo ari igisambo, Pastor Claude uramuzi neza? Yes. Uriya mugabo bajya bavuga ko ngo afite ubwenge budahagije, njye simbizi, ariko Theo nkurikije IQ yiwe, Theo Pastor Claude azi ubwenge. Theo we ibyo simbizi, telefone yanjye iri hano. Theo bose babiri yagiye afite gatushi, nta bufasha nkusaba, nta mugati nkusaba, nta biryo nkusaba. Theo, tuza, ndacyabwira Theo. Theo, ndakora ikiganiro hano, ndabizi ikiganiro uzakireba, iyi bayita Mbwira TV Show, kanze nanjye nkubwire. Dukomeze kuri Theo. Theo bose babireba afite abagore i Bugande, Theo afite abagore muri Kenya, Theo afite abagore muri Congo, hariya Goma, afite abagore benshi cyane. Wabibwiwe nani? Nabibwiwe nani? Yes. Sinabibwiwe, narabyiboneye. Njye Goma nahabaye, i Goma nahabaye imyaka 3. Theo muzi aza gukora ibitaramo muri Stade de l'Unité. Urabona umanutse ku BDG, ugatambika hirya gatoya, hari stade yitwa de l'Unité ishushanyijeho amabrand y'inzoga nashaka kuvuga ko ntabwo uzatwishyuye bro, njyewe nta kintu mbona cy'ubuntu. Baranzi bro. No. Santa Pax baranzi. No. Ndakubwira ngo kubita ingegera, ibintu bimeze gutya. Theo, abo bagore bose nakubwiye, Theo afite abagore barenga 30, kumva wiseka. Aza ku gitaramo aho Wiseka. ngaho muri Ndakubwira muri Congo, dusubire muri sore. Muri Kongo nyine, ukuntu yahakuye umugore ushaka kunsobanurira. Theo. Yahakuye umugore. Theo yaje muri Congo 2000 combien, 2012. Hari ku bwa CNDP. CNDP iriya y'abagenerali ba Rurankunda, nibwo Theo yaje mu Congo. Theo aza mu Congo yakoreye iki gitaramo, yakoreye kuri Stade de l'Unité. Iriya CNDP yari imaze iminsi yafashe Abanyarwanda, baza dukora ibitaramo n'iki n'iki, n'abandi basa bose batembera uko bashaka. Theo araza, araririmba, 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 aravuga ngo njyewe ndahanuye. Urahanuye. Ngo njyewe ndahanuye. Uhanuriye nde Theo? Ni njyewe se? Icyo gihe njye nari ndi umuyemusi, ngo mpanuriye ngo umugore ngo uri hano umeze gutya na gutya. Umugore nawe w'umukongore ntabwo yari azi ibyo ari byo, araza ngo Pastor Theo, ngo mbwira ngo icyo Imana yanyifuje. Ni umugore, Abakongore urabizi bose ntabwo bavuga Igiswahili. Wanasemaga na Kinyarwanda, vyote wanavisemaga. Araza Theo aramubwira ati ngo njyewe nakweretsweho Imana igufiseho umugambi, Imana ibigufiseho umugambi wowe, ati nanjye ndahari, ndakubera umugabo, ndakubera umugabo. Nawe ati "Oh." Ku mutima nibwo yahanuye muri mikoro. Nari impani, njye nari mpibere, ntabwo ari inkuru mbarirano bro, ndakubwira. Wowe. Mbwira ngo mbwira. Mbwira. Nanjye ndakubwira, ndahari, ndi kuri Mbwira Muri TV mikoro. Show. Aba aratangiye. Aba aratangiye Imana, oh, icyo gihe yahise ajya off mic. Yose. Yahise ajya off mic, ava kuri mikoro, aravuga ati njyewe Imana yakuntumyeho iki n'iki, nakubera umugabo, twarwubaka rugakomera. Umugore w'Umunyamasisi. Bivuga ubihagazeho. Mbihagazeho. Njyewe Theo nimba afite ubushobozi azabibaza, nanjye nzamubwira aze kuri Mbwira TV Show yiregure. Theo ubwe ntabwo wowe uzajya kumushaka, Theo azaza hano kuri Mbwira yiregure, nawe ubwe ati mbwira. Njyewe ntawe nzajya kumushaka. Nta nubwo wamushaka. Oya rwose pe. Theo bose babireba ibye, Theo ibye twe turabizi bro, mu mihanda, mu bagore. Turabizi. Akunda Oya, gu akunda gu Usha mimi vyote navijua man, akunda gu. Theo azaza, wiseka, wiseka. Oya, Wiseka. oya, ndabiba. Umva se, ndi kubona utangiye kunjyana muri bwa bugoryi bwabaye mwirene. Oya. Irene tumureke. Irene umureke, Irene nawe ndamuzi. Oya, Irene. Irene nawe ikundira abagore. Dukomeze ikiganiro. Oya. Turi kuri Theo bose babireba. Umbaze. Njyewe ikintu nshaka, iki kiganiro ngikoze, Theo ndabizi aranyibuka kumva, azaze yiregure hano kuri Mbwira TV Show, avuga ati kanze nkubwire, nawe mutege amatwi umbwire ati mbwira. Theo akora ibyo bintu, ukora izo manœuvres, yesikura ku mugore w'abandi, birangira amuteye n'inda. Umugore yaje no kumurega mu Rwanda. Yamureze mu bugenzacyaha bwo mu Rwanda, ikirego cye kirahari n'ubu kiranditse. Nimba Theo yarakoze ibyo bintu, Theo mbwira gute ko ari umusani? Theo nta musani umurimo. I Bugande yageze ute rero? I Bugande? Yes. Njyanye kwa Museveni, Uganda Cranes. Theo noneho ukuntu yageze i Bugande. Ku bagore nk'uko Urabona bivuze. 2018 yagiye gukora igitaramo, icyo gihe yari afite indirimbo ivuga ngo Kubita utababara. Wapana, kubita utababara ntabwo ari yagezwe, yerekeje indirimbo ngo nzashikama nka leta y'u Rwanda cyangwa Daniel ariba muroni. Nirangira agaciro kuko nta muntu wakagaya. Wagwan unindagiza nihesha agaciro kuko nta muntu wakaguha. None Theo biriya binakora no kwihesha agaciro? Subiza, ni wowe mbajije, uri umunyamakuru. Theo yihesha agaciro? None se? Oya, wimbaza ibintu byinshi. Theo yihesha agaciro? Ndakubwira, mbwira, sinkubwira, mbwira wowe, Theo yihesha agaciro? Ejo bundi ari gusabiza Jessica wa mipangu. Kasuku Media TV. Namubonye ndavuga ati Kasuku Jessica, uri umupapa wanjye, iyo naguhamagaye naraburije ukanda akanyenyeri ukanyohereza nk'amadolari 5, ngahita nyine nanjye nkaba chef de quartier. Yes, chef de quartier. Poa tu. So Gashangiro nayongoze, Gashangiro yose ngewe iyo navuganye Ndayiyobora. iyo navuganye na Kasuku, Gashangiro yose ndayiyobora. Karitsiye yose. Nabwiye Kasuku, kuko niwe mukire tuziranye, ati Kasuku, nimba uri umukire, iyo nkuhamagaye naraburije se umpereza amafaranga, fasha Theo bose baherere mu bibazo. Nari maze iminsi mbibona agenda ataka atakamba, mwambabariye. None Theo, nubwo utakamba, ihangane, nimba uri umukozi w'Imana, Imana izakumva. Imana yamwimye amatwi. Seka. Imana yamwimye amatwi. Amatwi gute? Ntiyigeze ayikongera. Imana ubura, Imana isubiriza mu bantu. Nimba isubiriza mu bantu, nimba isubiriza mu bantu. Aramuvugira. Oya, buretse. Scovia. Oya, Scovia. oya, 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 oya. Ushaka kuzana Scovia hano njye? Aya ntabwo tumuzana, njye ndi kuvuga. Uzanye Scovia. Njye ndi kuvuga ko ukuntu Imana ivugira mu bantu. Mwibutse ikintu, Wowe mwibutse Theo ikintu, yari mwibutse ikintu, mwibutse ikintu. Theo ubwo yarivugiye ati Scovia ni pasiteri, ni umuvugabutumwa, nuko yamuvugiye bikaba uko atanze ijwi, ubutumwa bwiza bugashyika ku bantu. N'umusanzu. N'umusanzu. Ndakubaza. KNC, wumve ko Imana icisha mu KNC bantu. ni umubosi bro, yarigaritse. KNC yarigaritse. Hari aho n'umupatro yariteretse, ameze gutya gutya. Urumva? KNC Atanga ubufasha Inkweto ku nambaye ni Banyarwanda. Pareshiti, mwamamarize uruganda nubwo rutatwishyuye. Urumva? Pombe nanyweye ntabwo nyamamaza. Urumva? Atanga ubufasha kuri Theo. Theo agira ute? Aratabarwa. Theo. Hari ukuntu Imana itatabaye Theo wewe. Mubwire ikintu kimwe, utangiye kuzana Scovia hano mwa bino bintu. Oya, wimuzanaho, oya. Ijambo ryitwa weak ways we beg, you better keep that in your mind. Ntago banzi Kasuku, uramuzi bro? Kasuku ndamuzi. Ushaka kuzana duhe Kasuku na Scovia hano, tuyiveho, dukomeze Oya, kuri Theo. tuyiveho. Dukomeze kuri Theo. Theo ibintu bimuyobeye, atangiye guteka imitwe ngo umugore, ngo ibintu bya dialyse. Njye ntago ndi umuntu w'umubiologique byatari, njye si umubiologique, njye ndi umu tour guide, professional tour guide. Uranara mu kintu barabizi bro, barabizi. Ah, barabizi. Nimba babizi, njye ntago ndi umubiologiste nk'uko nabikubwiye. Pastor Claude mu busesenguzi bwe no mu bushobozi bwe yavuze ko yemera impyiko umugore wa Theo bose babiri. Yes, ndamuzi. Pastor Claude uramuzi? Pastor Claude ndamuzi, wa mugabo wagiye bavuga. Urambaza iki? Mbwira. Mbwira. Mbwira, nimba Pastor Claude yaremereye impyiko umugore wa Theo, Theo ku munsi wa operasiyo yarambwiye ko umunsi wa operasiyo, urabyumva, rero byo kujya muri laboratory zo kwa muganga, bakamubaga n'iki, bakamukorera amasurgery, ibintu nk'ibyo ngibyo. Ibyo boro Pastor Claude yamwemereye impyiko, Theo ku munsi ntiyabyemeye. Icyerekana ko Theo ari igisambo. Uzi ikintu Theo yari ashaka se? Theo yari ashaka kugenda bakamuhereza amafaranga nka biriya Gasuku yakoze. Byaranambabaje. Yakubabaje gute se amafaranga kandi bayatewe? Amafaranga Burya Theo bayatewe. afite umuryango. No, afite umuryango. Yes. Bana agenda abyara hirya no hino akanabihakana se. Umva nkubwire, Theo bose babiranye, ndakubwira ngo ubu ngubu mfite ubushobozi nahamagara Dr Murangira BTL. Na WhatsApp mfite, na email mfite, ngo najya kuri website nkasearchinga iki, nkabona amakuru ya Thierry, nkamuha namusaba na nimero yiwe. Amakuru se yakura he? Amakuru ahantu nyakura kuri street, man. Bariya bajene bose turaziranye, yaba Theo, yaba Maître Nzovu, nubwo babeshya ari mu Biryogo, amakuru yose ndayazi, man. Njye ndakubwira ngo ngubu ikintu kigezweho, Theo bose babireba nakure mu amaboko mu mufuka, akore ikintu bita kwigira. Sinakikubwiye? Kwigira wagiye. Kwigira. Ntabwo nshaka ngo His Excellence azageze agasubiramo ngo mwigire Abanyarwanda, mwigire, mwigire, twigire ibiki? Yarabitubwiye. None Ahubwo muri make kuki tutabikurikiza? Kuki tutabikurikiza? Theo bose babireba ni None umugabo wo rero. kuza gusabiriza Aya, reka. nyiramahiti. Oya, reka. 2008 kugera 2020, korona yaje, Theo wari umusitari. Mbere ya korona Theo yari umusitari, na nyuma yaho mu Batwanga 1900. amafaranga yashyize he? Theo mu bagore. Ibyo bwasubiramo. Mu bagore, Theo amafaranga yashize mu bagore. Ntabwo ubona abagore bari kuza kureba ku ma YouTube channel? Ntabyo ubona? Aya, yewe nshobora kuba Subirishamo nkubwire, mvuga ngo Mbwira. Mbariza ngo Yewe ntabyo mbaza ngo mbona. Mbaza ngo mbwira. Mbwira. Ndakubwira, nanjye ndahabaye. Theo bose Urabibona wowe? babireba, ndabibona. Theo bose babireba, amafaranga yamariye mu bagore. Kuki ari abagore bamurega? Kuki wowe utari wajya kumurega? Ntabwo uri umugabo? Shafinze. Theo nta muntu nabona bahagaranye bafitanye ikibazo wambaye ipantaro. None se Theo, uko tuzi ko ari umukozi None uyu w'Imana. muntu uri kumuhamagara ninde, ko ndi mu kiganiro? Umuvugisha. Muvugishe? Njye nkora gutya, mpita nkukupa, njye mpita nkukupa. Ubaye ari Muvugishe se? Oya, mwihorere, mwihorere. Tumwanya, ntabwo ari umukire, bakomeze. None se muri Baza. make urugendo rwawe, reka tube tumwihorere. Urugendo rwawe, turakubona uri umusore, umujene. For sure. Umujene ugishima Imana n'abantu. Urugendo N'abantu rwawe. Owe, ntabwo nshima Imana n'abantu bose, nshima Shimwa n'Imana n'abantu. Nshima Imana n'abantu bake. Icyo ari bake? Kuki ari bake? Ni ab'ingenzi, nshima ab'ingenzi. Nzagiye kuri kamera nshimagize Tino ukunda abagore, Tino bro, you know. Ntabwo nabikora. Yes, murabyumva, hajya dusoza ikiganiro wibwira abafana. Okay, njyewe banyita Santa Pox. Ushaka amakuru, njye ngiye kuzana content bita kubita ingegera. Kubita ingegera. Kubita ingegera. Kubita ingegera. Kubita ingegera. Ingegera. Yiboneye tu. Yes, kubita ingegera. Zikubitira ahabona, man, ntabwo ari mu gikari tu. Yes, murabyumva, murabyumva, yes. Njyewe Ajya abo bajene bose uri kumbwira ndabazi, haba na ba Mashomampa. Njye Theo ndabizi, yasangiraga umwotsi na ba Mashomampa. Ah, reka ibyo tubye Eh? Reka tubyihorere, tuzagaruka mu kiganiro Dusubire muri ubutaha. beginning of Oya, tuzagaruka mu kiganiro ubutaha, reka dusoze. Dusoze. Murabyumva ijyanye. Turasoza gute? Turi kuri mbwira, sinababwiye. Gasezera abafana bawe. Okay, ndasezera abafana. Ubasezeranya ko hagiye kuza content. Ndasezera abafana, hagiye kuza content yitwa kubita ingegera. Kubita ingegera. N'umunyamakuru wanyu Nyamwigendaho eke Santa Pox. Njye amazina yanjye niswe n'ababyeyi, nitwa Nyamwigendaho. Nyamwigendaho. Njye nta genge ngira, n'ubundi njye ngenda ubu Wenyine. Njye ndi njyenyine tu. Yes, murabyumva, Wa kubita France Joe ingegera. Carrière Solo. Murabyumva, Kubita ingegera. kubita ingegera. Ndazana content yita kubita ingegera. Banyita Santa Pox eke iki Nyamwigendaho. Nyamwigenda. Muracyari kumwe na Benjamin Mr kuri Mbwira TV Show. Ciao ciao, turabakunda. Beta.